Mbaza ibibazo byoroshye ko abyara. Ndajya nkubaza utubazo tworoshye. Ready? Yes, nk'uko muri kubibona ni kuri Big Time Family Park. Turi kumwe na Muri kumwe na Penina. Penina. Penina, kuri mwiza cyane. Ntabwo ndi mwiza cyane, ariko ndagerageza. Ni njyewe umuntu wa mbere ubikubwiye? Oya, abantu benshi barabimbwira, ariko Ari ugomba abakobwa n'abahungu babikubwira Abahungu cyane ni nibo bande? gusa benshi barasaze. Ari abakobwa n'abahungu wizera cyane ni bande? Abakobwa, abahungu barabeshya. Oya, guys, rwose ubu. Huh? Abahungu murabeshya, murabeshya. Ubu Ntabwo mu kanya ibyo ndakubwira byose urajya guhora nkubeshya noneho. Oya, wowe ubu reka nkwizere aka kanya, bana by'igihe kirekire. Iyo uvuze Penina bavuze umuntu umeze ute? Baba bavuze Ni muntu umuntu ki? uri sociable, umuntu witonda nanone, umuntu utuje, nibyo. Uwo niwe Ukunda uwo ni we abantu, nzi. ukunda abantu. Ukunda abantu cyane. Abahungu, abakobwa? Ah, abakobwa ni inshuti zanjye. Abahungu N'abahungu nabo ni inshuti zanjye, ariko bagira akantu ko kubeshya. Nyine nakubajije, ukunda abahungu cyangwa abakobwa? Nkunda abahungu, abakobwa se. Bangahe? Batanu? Oya, ngira umu boyfriend umwe. Umwe? Ah, Penina, nawe utangiye kumfera. Oya, ngira umwe. Umukobwa usa Umwe. nkawe, uva nkubwire. Oya, urumva na ubwo wabura abagutereta benshi, ariko nyine uba ugira umuntu umwe ari we muntu wawe nyine. Ibintu ni bibiri. Ubwo urabenga cyane cyangwa se? Oya, ntabwo mbenga. Urumva abakobwa barateretwa cyane, ariko ntabwo wagira se wagira abantu mukundana 1000, abantu bose baguteretse ukabemera? Dufite abahungu batanu, sibyo? Mm. Ugira wo gusohokana? Oya, njye Ugira nakubwiye wo ko mfite kugura imyenda? Njye nakubwiye ko mfite umuntu umwe ukora ibyo Nyine bintu banza byose. wumve. Yego. Ndakubwira batatu. Okay. Ugira wo kugura imyenda, ugusohokana, n'ugukuramo imyenda. Yego, oya? Oya. Uwo ufite akora iki? Akora iki muri Akora ibyo byose? byose. Ibyo byose arabikora. Muri ibyo byose no kugukuramo imyenda. Kunkuramo imyenda ntabirimo. Byo Kandi uvuze ntabirimo. byose, uvuze byose. Icyo cyo tukivanemo. Ntabwo ayikuramo. Wowe mukuramo inkweto? Njye oya. Umukuramo inkweto? Azikuramo. Azikuramo. Aha. Penny, iyo urebye nyine mu buzima busanzwe, ari abahungu n'abakobwa, ababeshya cyane ni abahe? Mba mbona atunganya. Mba mbona atunganya. Gute? Murabeshya natwe tukabeshya, ariko abakobwa bo baba bafite akantu k'umwihariko. Ni umwihariko Urumva gute? Nk'abahungu wenda hari igihe atagira nk'aba boyfriend nk'icumi. Abahungu bakagira boyfriend Wenda nk'icumi? ko sorry, aba girlfriend. Ariko abakobwa na veni yabatunga. Ukaba managinga gute? Buri umwe aba amufitiye iminota ye. Iminota ye avuga ati uyu ni uwaha, uyu ni uwaha, uyu ni uwaha. Nabyo Impamvu nari ndi kubikubwira, ari ugukundana oya, hari igihe ukundana n'umuntu udafite akazi. Urumva? Yego. Ukaba ukundana n'ufite akazi. Sibyo? Ukubonera umwanya muto, ariko nyine ukubonera umwanya muto. Like wenda njyewe nshobora kuba nta kazi mfite. Anytime naguhamagara. Cyangwa igihe cyose mba mpari nkuha care, nyine igishoboka cyose Ariko ngikora. udakora. Ntakora. Yego. Ariko hari n'undi uguhamagara asoje akazi. Yego. Muri aba bantu wakwemeramo? Nakemera umuntu wagiye ku kazi akamvugisha avuyeyo, kuko dukunda akazi, tudafite akazi se twabaho gute? Kandi none se ntabwo ujya wumva ngo iyo ngo umugabo iyo ashatse amafaranga, urumva, umugore aramuta, niyo atayafite aramuta. Oya. Wowe uri uwuhe muri abo? Ubwo n'ubundi aba ashaka kugenda uwo nguwo. Ntabwo aba ahari, ubwo aba afite ikintu cyamuzanye. Ahantu ibintu byose biri. N'urukundo rurahaba. Iyo wakurikiye umuntu kubera amafaranga, iyo yabuze uragenda. Okay, njye nagira ngo nyibwiye challenge wahuye nazo ku muntu mwakundanye atagira akazi. Nta muntu ndakundana nawe utagira akazi. Ntabwo wamwemera? Oya, ntabwo ndabakundana nabo, ntabwo ari uko ntabemera, ariko ntawe ndakundana nawe. Ah, njye nakundanye nawe. Byagenze gute? Muhora muvugana buri kanya. Pendo, ufite akazi? Mfite akazi? Eh. Eh, ndagafite. Ah, ndagutereta. Njye ngira umwanya mutoya, nicyo kibazo. Ariko winereta, njye mfite boyfriend. Ariko se reka nkubwire, igihugu kiyoborwa n'umuperezida umwe umwe, agira Njyewe ni garante akavaho. Ni umuperezida umwe wenyine. Ubwo nyine mu gihe ataragira garante ngo aveho, reka tube tumuretse nyine abe ari mu cyubahiro cye wenyine. Yego. Okay, hano twicaye ni hehe? Twicaye Sanitas Leisure Park, Kanombe. Iri no muri Big Time Family Park. Yeah. Ahantu hari ibintu byose. Ibintu byose, amahumbezi, ushaka ibikinisho by'abana, ushaka sauna, ushaka massage, ushaka gukora siporo, dufite ikibuga cyiza cy'umupira, ibintu byinshi muri Sanitas, ushaka kuruhuka neza. Nabonye harimo na salon ibintu ikora ibintu byose byose. Ni ahantu wabibona uretse Sanitas Leisure Park. Aha turajya tuganira tunishyiramo n'utuntu tw'uduchallenge. Ngiye kukubaza akabazo. Yego. Hari indege. Hari indege? Eh. Yego. Iyo igiye muri Kenya igenda amasaha mirongo None ibyo irindwi bintu by'amahurizo n'abiri. wabiretse. Uretse wumve, igenda amasaha 72. Iyo iri kugaruka ihagenda iminsi 3. Yagenda iminsi 3. Eh, ni ukubera iki? Ni ukubera iki? Ni ukubera ko ijya iparika. Igenda iparika cyangwa kandi ahantu iparika. Nta namwe ijya iparika. Okay, ongera usubiremo icyo kibazo. Hari indege yo muri sosiyete imwe hano mu Rwanda, iyo iri kugenda muri Kenya ihagenda amasaha 73. 73. Eh, iyo igaruka ihagenda iminsi 3. Cyangwa 72. 72. Iyo igaruka igenda amasaha ihagenda iminsi 3. Nyine umunsi ugizwe n'amasaha 24, uba urumva iragenda iminsi 3 buri munsi, buri munsi, umunsi, umunsi. Si ibintu byumvikana? Ah, si ubwenge Wari sha. unchallenginze mu minsi 73, urumva ntabwo bibaho. Amasaha 72. Amasaha 73 ntabwo abaho. N'abiri. Eh, nari nakubwiye Wabambwiye ni atatu. Eh, okay. Eh, sorry. Aha. Yego. Uzi Ikinyarwanda? Iyi ndakizi cyane. Ingoma iyo bari kuyikora, Kuyikora. eh, bashyiraho cya kintu, ingoma urayizi? Yego. Bashyiraho handi hejuru bakubita, sibyo? Bashyiraho ya migozi, no munsi bagashyira, babyita ngo iki? Kuyijisha. Eh? Wongera ukimeze neza ngo ingoma iyo bari kuyikora iki? Nawe uri kubi ikibazo cyawe uri Nyine kubaza ingoma nabi. Ingoma nibavuga bavuga ingoma ingoma yo ku ino bakubita. Eh. Okay. Nibayikora bayigira ute? Bayikora iki? Eh. Ndabyibagiwe. Ndabyibagiwe. Ingoma sha binyibutse, ndabyibagiwe kandi nari mbizi. Barayibanga. Eh, ntukubanga? Eh. Okay, twagiye mbaza utundi. Twagiye. Yego. Eh. Reka mubaze. Cya muri Reka kumbaza mubaze. ibintu Reka mubaze bikomeye. akantu, ngenda kubaza akantu koroshye. Yego. Sibyo? Mm. Icya mbere, Google urayizi? Google. Eh. Yego. Ah, ibahe? Google. Okay, reka mbyoroshye basi. Reka mbyoroshye. Ubu ugiye nko kuri Google waca he? Udafite nk'amafaranga ya moto cyangwa uri bukoreshe nka Move, ni urugero. Eh, Ah, wayirangira. cyangwa wenda na Move idahari. Kuri Google aho ikorera se? Ugiye kuri Google just. Nyine uri kuvuga Google muri telefoni cyangwa? You're so smart. Urebye, reka tubyihorere naribi. Reka nkubwire ikindi kintu, sibyo? Yego. Ikintu cyo kiroroshye, ntutinye, sibyo? Aha, mu minsi ishize ariko ni ibintu byanabayeho. Mu minsi ishize, ah, hari indege yari ivuye i Kigali igiye Intera agahinda iyo ndege, byarambabaje abantu barambabaje. Ni ibibazo. Urumva? Noneho indege yari igiye he? Yari igiye i Bugande, sibyo? Noneho iri kwambuka umupaka kumwe, ibica hejuru nyine, iva mu kirere cy'u Rwanda yinjira i Bugande, ikora impanuka, iramanuka igwa hasi. Yari iri ku mupaka? Yari ivuye i Kanombe igiye Kampala ku kibuga. Igeze Noneho igeze hejuru y'ikirere cy'u Rwanda na Uganda, igiye kwambuka, ikora impanuka, igwa hagati ya Uganda n'u Rwanda. Urumva? Yego. Noneho yari itwaye abantu 60. Iguye hagati ya Congo n'u Rwanda, abantu yari itwaye bararokoka. Urumva? Bararokoka. Noneho iyo ndege, sinibuka kampani neza, but anyways, niyo nanayibuka sinayivuga kugira ngo hatagira bitaba ibindi, batavuga ngo wenda twayisebeje cyangwa iki. Urumva? Yego. Noneho iyo ndege yatwayemo Abanyarwanda, Abagande, Abanyakenya, Abatanzania. Then iyo ndege rero imaze kugwa, sibyo? Yego. Abantu bavuyemo 60 yari itwaye, bahise babajyana kubashyingura. Kandi bararokotse? Ese babashyinguye gute kandi bararokotse? Nawe rero aninyutse sha, muracareginga. Mana yanjye, ibyo bintu ariko ni ibintu Tekereza kereka neza. utakurikiye wambwiye ngo abo bantu Abantu bose. bararokotse, sibyo? Wambwiye ni se bagiye kubashyingura Yari gute? natumwembaza ubwenge. Uretse turaguhemba, reka nkubwire. Mugomba kumpemba muri kuncarenga. Yembaza ubwenge. Umva nkubwire. Yego. Ujya ujya mu mahoteli cyangwa mu maresitora? Yego, njyayo. Hari ibiryo bita fish. Switch? Fish. Sha, ntabwo Bandika twitty. Twitch. Iyo wumvise nyine wumva ari ibiryo bimeze gute? Sha, ntabwo nkubeshye. Nyine gereranya. Oya, ntabyo Asuba abantu nzi. bumve ko utana nta n'igitekerezo wabigeraho. Ngo wongeye ubimbwiye, unsipelingire tumve twitch. Sha, nta makuru Nyine mfite. gereranya. Twitch. Ibyo biryo IShowSpeed aza mu Rwanda, urumva, ibyo yari yariye. IShowSpeed nzi ko yariye ubugari akarya n'amabroshete n'isosi y'ina. Ibindi None ntabwo nyine nabibonye. tubwire. Huh? Ubu nyine wumvise wumva ari nk'iki? Numva ari nk'ubugari ubwo. Si ubugari se? Aho ngaho cyakojabutse, ntabwo uri kubona aho Ni ngufate. ubuki se? Ni social media. Pu. Sha, Na application. wambwiye ngo nibyo yariye, sha mana yanjye. Ayo ntabwo ari Twitter, ni Twitch. Aha. Twitch, okay. Penina. Twitch ntabwo nari nyizi. Dushaka ugire ijambo rimwe ubwira abantu dukurikiye, tunasoza ikiganiro cyacu twagiranye, sibyo? Iyi ni introduction, tugiye kujya tuguhorana kuri kamera zacu every day, sibyo? Yego. Abantu badukurikiye, abafite ikibazo bashaka kukubaza, ubwo baragishyira muri commentaire, ibibazo bashaka kubaza, urabasubiza. Yego. Aha, hanyuma nk'umuntu ugiye kuri kamera bwa mbere, ugahita ujya kuri kamera ya The Time Family, eh? Yego. Ni iki kintu wabwira abantu bagukurikiye tunasoza? Ikintu nabwira abantu bankurikiye: muze muturebe, mudukunde, mukore subscribe, share and comment, kandi turabakunda cyane. Yego, nicyo kintu. Banatapinge. Banatapinga, tap tap. Sawa. Sawa, bye. Good.